Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Precision TV, uyu ni wa mwanya w'ikiganiro The Grace mutegurirwa na Precision TV, mukakigezwaho nanjye Jocelyn Kabageni mfatanyije na Japi kuri kamera. Nkuko musanzwe mubimenyereye rero ni The Grace, haba tuba dufite umutumirwa w'umunsi, topic of the day tukaba tunabafitiye amakuru y'ibigezweho muri gospel industry. Rero ntujye kure, stay tuned, don't forget to like, subscribe and also share. Kaze nanone mu kiganiro The Grace. Nkuko rero nabibabwiye, uyu munsi mbafitiye umutumirwa w'icyamamare wamenyekanye muri gospel industry. Muririmbire Uwiteka indirimbo nshya, kuko aje gukora ibitangaza mu gihugu cyacu. Ikiganza cye cy'iburyo n'ukuboko kwe kwera abizanishije agakiza ku Rwanda. Yibutse imbabazi ze, yibutse umurava we, abigirira igihugu cyacu Rwanda. Abo kumera zisi bose babonye agakiza kacu, bati koko Rwanda rufite Imana, bati koko Rwanda rufite Imana. Metugwa ikaze mu kiganiro The Grace. Amakuru yawe. Umeze neza? Yego. Yego, umeze neza cyane. Twagiraga ngo rero utangire wibwira abantu bari kutureba, nari nababwiye ko tujye kwakira Eme w'Imana, utubwire muri make cyangwa se mu birambuye se Eme ni muntu ki? Twa Eme w'Imana, abandi umugabo ubatse, ufite umugore n'abana babiri, nkaba nkijijwe kandi nkaba ndumuramyi, ndumuririmbyi. Yego. Ese Eme mu gice cy'ubuhanzi cyangwa se nk'umuramyi, Eme yaba yaratangiye kuririmba ryari? Ese Eme yaba aririmba indirimbo zimeze zite? Natangiye kuririmba muri 1994, niho natangiye kuririmba muri korali. Nakijwe 1993, 1994 ninjira muri korali, aho nabaga i Bujumbura. Guhera ubwo 1994 ntangira kuririmba, ariko bigenda bikura kugeza na n'ubu ndacyabirimo. Sa inspiration Imana ikoresha byinshi kugira ngo impindirimbo agiye ikoresha ibihe ndi kunyuramo, circonstance cyangwa situation zitandukanye umuntu aba anyuramo. Imana igize ikoresha, hari igihe mu ndirimbo ndi mu masengesho, hari igihe n'indirimbo izatuka Imana bipanze tumva indirimbo irangije, Imana ikwiza ikura ahantu hatandukanye. Eme, uratubwiye ngo wakijijwe kera muri 1993. Ese Eme, umwuka w'Imana wakujeho gusa urakizwa cyangwa se uturuka mu muryango w'abakristu, cyangwa se hari ikintu cyakwinfluence gukizwa? Mama yarakijijwe. Mama yarakijijwe, yabigizemo uruhare cyane. Yego. Hanyuma rimwe njya ku rusengero, aho nihaniye njya ku rusengero barigisha, okay, numva mbaye convinced noneho guha ubuzima bwanjye Kristo. Nari mu myaka nibaza kwitoroshye, nari mu teenager myaka 15-16. Nari mu myaka itoroshye, Yesu yamfatiye ahantu heza, ndamushimira. None se Eme, nk'umuntu watangiye kuririmba kera, of course hari experience ufite iruti y'abandi, nk'umuntu watangiye kuramya no guhimbaza Imana bwa mbere muri iki gihugu cy'u Rwanda, ibyo ari byo byose, hari imbogamizi, hari ikintu kigufasha kugenda imbere se muri music industry ya gospel? Hari imbogamizi wabonamo cyangwa se hari ibintu biguteza imbere bimeze gute? I think ntekereza icya mbere burya ni impamvu ukora ikintu. Imbogamizi ya mbere ni ukutamenya impamvu ukora ibiro urakora, kudasobanukirwa ibyo urimo. So nibaza ko yewe n'abandi bose bagiye baba muri industry,
bagiye ba muri domaine zitandukanye iyo ba mu kintu ukijyamo kubera ko ufite impano ariko kikuvuna kenshi utaramenya uburyo ugomba kukibamo yeah so iyo ni imbogamizi ya mbere uko ugenda ugisobanukirwa ugenda umenya kukitwaramo icyo iyo ni imbogamizi ya mbere donc iyo utabyumva byitwaramo nabi ikindi kujya muri umuririmbyi cyangwa umuramyi iyo bisaba ko imana bari at the center imana igomba kuba ariyo iri navuga ngo iri ariyo rufatiro rwa music cyangwa rw'ubuhanzi navuga ngo imana itaba irufatiro nabyo biragorana ni ndimbogamize kora ko uri umukobwa ngo naba gospel ngo batwita so iyo ukora umurimo w'imana urimbira imana ukora umurimo w'imana igomba kuba nyine yamana ukorera muri mufitanye relationship mufitanye gusabana so iyo icyo kintu kidahari uvuga ngo ni imbogamizi ikomeye eme wihanganye nka gusubizaho gato nk'umuntu watangiye gukizwa watangiye kuririmba 94 ugakizwa muri 93 umuntu watangiye kuririmba muri izo circumstances twari tumenyereye zabaye mu Rwanda igihe cya genocide ihungabana ese eme muri ako gakiza yaramaze mu mwaka ni gute yiyumvise nyine ashaka kuza muri gospel industry ndumva nkeka ko waje muri gospel industry kugira ngo uhumurize abantu cyane cyane muri 94 kubera ibihe byari bikomeye ntabwo naje ngo mpumurize abantu ahubwo iyo umaze nagiye muri yari umuhamagaro w'Imana ku buzima bwanjye w'uburirimbyi wo kuramya no guhimbaza Imana mu binyuze mu buririmbyi cyangwa mu buhanzi ahubwo Imana ikora ko Imana ibampaye icyo kintu n'icyo kintu kora ko Imana kimpaye ahubwo nakikagikoresha kugira ngo binahumurize abantu so sinaje nje guhumuriza abantu kuko nge ntacyo nabaha atari imana ahubwo ko imana yari yarashize irampaye umuhamagaro ikampa iyo mpano ahubwo yakoresheje ya mpano mu guhumuriza abantu no gufasha abantu donc sicyo cyaje mbere sicyo cyaje mbere haje mbere ya mpano y'imana n'umuhamagaro w'imana none imana ibikoresha mu gufasha abantu batandukanye Indirimbo zawe rero zifasha abantu benshi muri abo bantu nange ndimo imana iguha umugisha urakoze cyane imana ishimwe dusubiye rero ku kintu main point cyangwa se ku kintu nyamukuru ufite igitaramo ku tariki 14 yego z'ukwezi kwa 10 yego twagira ngo tubwireho gato cyangwa se mu makuru arambuye tumenye se igitaramo cyayime hari amashimwe by the way niko cyitwa ni menshi cyane imana yakoze ibitangaza cyane utubwire rero ese icyo gitaramo what's the main purpose y'igitaramo ese abantu bashaka kuza igitaramo kizabera hehe umuntu wakifuza kugura itike yayikura hehe ese twitege iki kuri yeme yego nkuko igitaramo cyitwa hari amashimwe live concert iyo jambo hari amashimwe no kuvuga ngo ni kwibutsa ko buri muntu wese aho ari afite amashimwe cyane actually numva ari cyo kinifuza ko umuntu wese azaza mu gitaramo azaza afite nk'akantu yitwaje sinzanye nje gushima Imana kuko actually umuntu wese afite icyo ashima kandi bibiri yavuga ngo Imana itura amashimwe y'ubwoko bwayo bwabaye actually iyo ureconnaisse igimana yakoze akenshi duhugira mu byo bibazo bitandukanye tuba dufite ariko mu kwegera Imana haje ababembe 10 noneho Yesu abakiza bose bari bahita baragenda umwe aragaruka aza gushima ako waje kugaruka gushima kiza ubugingo bwe donc gushima birimo imbaraga z'Imana so nifuza ko tuzaza twakiriye gushima so icyo n'expectinga cyangwa ntegereje ku bantu uko baza bafite umutima wo gushima wo kuramya no guhimbaza Imana kandi mu kuramya no guhimbaza Imana Imana irahaba ahantu hari amashimwe yayo Imana irahaba kuko Imana ivuga ngo ibintu byose yabitanga ngo ariko icyubahiro cyanjye sinzagihumbya so aho yumvise aho hari icyubahiro yavuga ati hano ni iwanjye irahatura so icyo ni kimwe ikindi nizeye ko Imana izaduha ibihe byiza so ni mpamvu ni expectinga kubera ko ni mpamvu ni expectinga kuzagira ibihe byiza n'Imana kuko ni intego n'Imana kandi Imana ireba intego iri mu mutima so numva natumira abantu bose rero tuza izabari ku tariki 14 z'ukwa 10 nko abivuze tuzakorana n'abandi batandukanye baramye batandukanye harimo Simon Kabera harimo True Promises n'abandi batandukanye amatike abonekera ubungu kugeza ubu ku masimba atandukanye Simba Supermarket ya ahandi ni mu nsengero bazagenda bitangaza mu nsengero guhangira ngo iki cyumweru bazagenda bitangaza ku nsengero zitandukanye ku matora atandukanye za haramatiki kuko tike mbere ya concert zaba ziguhumbi 5 n'ibihumbi 10 mu myanya y'imbere
naye umuso wa concert izaba zaza musigaza ari 10,000 na imbere. So twebwe rero nk'aba audience cyangwa se nk'abantu bazaza mu gitaramo twitega iki kuri yeme. Aha. Mwitegi actually nkuko navuze cyambere no kuza ufite umutima gushima. Icya kabiri turi gutegura ibyiza bishoboka. Nizeye ko abazabaje bataza ntibazicuza. Uzuvuge ngo ndabizi ko ngiye kuryoherwa hamwe n'Imana no muziki zabo umeze neza n'ibintu byose turi ku murongo byose ariko muri byo byose biganisha amashimwe n'Imana biganisha ibihe byiza n'Imana ati n'ikintu n'icyo umuntu abakeneye. So twe turi gutegura ibishoboka byose hamwe n'Imana kugira ngo bizabe bimeze neza kandi ibi ndabona ari salama. Nkuko rero Emi abitubwiye ndumva yakoze uruhare rwe mu kushishikariza abantu kuza gushima Imana ndetse abifashijwemo n'Imana kandi hari ikintu nyine yemeye abantu bumva baguma imbere y'Imana bahora basaba gusa ese mana uyu munsi ntabyo kurya mfite wampaye ntacyo kwambara mfite wampaye ese mana umwana wanjye ararwaye cyangwa se nababuze urubyaro bagasenga ngo Imana ibagirire neza ariko Imana yamara kubagirira neza nkuko warubivuze ntibibuke gushima. Some people niko bameze nyine it's a human nature ugasanga umuntu aguma akurura yishyira ariko ntibuke gushima. Nkuko rero tubizi bimwe mu biryo by'Imana no gushima rero ndagushishikariza kuza kwitabira iki gitaramo cya Aime uzaze ufite umutima wo gushima. Byaba bibabaje kuba ugeze iki gihe ufite ntago nshaka kwibaza ngo mvuge ngo mwese mufite imyaka ingana gutya ariko mu kigero cyawe hari byinshi Imana yagukoreye no kuba turahangaha byose n'umugisha no kuba wabyutse uno munsi ugatambuka n'umugisha kuko hari benshi barwaye rero uzaza mu gitaramo cya Aime uze gushima Imana ibyo wumva Imana yagukoreye nubwo waba wumva wowe ari bikeye ariko birahagije uzaze gushima Imana muri Kankigali niho kizabera uzaze gushima Imana rero natwe tuzaba duhari Aime mbere yuko tugusezerera uraturirimbira karirimbo gatoya niba nta kibazo hanyuma utubwirire ubutumwa waba wateguye kubwira abantu bari kutureba muri The Grace Imana igumugisha. Kumesozi yose unshoboje kuzamuka n'amataba wanyujijemo n'inzuzi zose wanyambukije ngufite ijambo. Thank you kubya byose wambabariye n'indwara zose wanyijije n'imitwaro yose wanuye mfite cyo nkubwira. Thank you yeah. Sinzi ukuntu ubigenza sinzi nuko ubikora icyo nzi ni kimwe nuko unyitaho. Sinzi ukuntu ubigenza sinzi nuko ubikora icyo nzi ni kimwe nuko unyitaho. Igitaramo kizaba ku itariki 14 kizaba ari ku cyumweru itariki 14 z'ukwa 10 kizabera muri Kankigali aho bita Akagera muri hall yitwa Akagera. So kizatangira isaa 11 z'umugoroba. Bimenyerewe ko ibitaramo byinshi bitangira bitinze bivuga ko ari saa 11 kigatangira saa 12 saa moya ariko twabiteguye ku buryo saa 11 zuzuye igitaramo kizaba gitangiye. Kandi noneho ibindi bimenyerewe ko igitaramo gihari ni igitaramo ari cyanjye hagategwa abandi bantu bakunda kuvuga ngo hari abapcoming bari gutangira igitaramo ukazasanga bimegeze kuri stage saa moya ntabwo ariko bimeze kubera ko nigiye muri rimbyo zifungurira igitaramo n'abandi tuzakorana bazazamo hagati ku buryo biteguye nashishikariza buri muntu kuza hakiri kare. Nk'uko rero mwabyumvise turi mu kiganiro The Grace Show nakunze iryo zina The Grace everybody needs grace. So nagushishikariza kugira ngo ujye ukurikira ikiganiro usagwe n'ubuntu bw'Imana. God bless you. Thank you.
nkuko rero mubyumvise twari turi kuganira na Aime Uwimana akaba yatubwiye byinshi rero ku buzima bwe ndetse akanatubwira byinshi ku gitaramo cye ari gutegura mu minsi iri imbere nkuko rero indirimbo ye yari iri kubivuga yaturirimbira atubwira ngo thank you reka umunsi wawe ube umunsi w'amashimwe reka ubuzima bwawe ube ubuzima bw'amashimwe reka niba hari ikintu Imana yagukoreye ntuzibagirwe gushima ndagutumiye rero ngo uzaze mu gitaramo cya Aime Uwimana kizaba ari 14 z'ukwezi kwa 10 hariya muri Camp Kigali reka tuzahure kugira ngo tuze gushima Imana dufatanye na Aime dufatanye n'abantu benshi bazaba hari ndakurarikira rero kubuza kuri uriya munsi Imana iguhereza umugisha keep watching the grace nari mwari muri kumwe nangire rero Jocelyn Kabageni ndetse na Dapi kuri camera Imana ibaho umugisha God bless you.